ibihe byiza kuri uwo ko subscribe kuri Kasumeda TV na muhungu w'abanyarwanda Jessica zo mipanga icyongere mu nguba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazi murabizi neza mba nibere muri za harakati zanje aho mba ndimo ndagenda ntambuka hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ngendereba nyine nange ibyagiye bivugwa hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ndagenda nkubitana nakagabo kagufi cyane gafite utuntu dutwanwa tumeze nk'utwinjangwe ako nta kandi nakagabo bita Charles Kambanda impamvu rero mwise Charles nuko na ubwe atazi kuvuga izina rye yuko yitwa Kambanda Charles cyangwa se Kambanda nibindi ariko we avuga ko yitwa Charles nyine Charles muzumva n'uburyo kavuga mu kinyarwanda rwose ntaga ari by'abanyarwanda ariko buri munsi ahora ashaka guteza imyivumbagatanyo mu Rwanda buri munsi ahora aharabika ubuyobozi bw'u Rwanda ahora yumva ko igihe n'igihe ari igihe kizagera mu mitekerereze yariko ntago mvuze ko ari mu bikorwa mu mitekerereze wahora atekereza ko hari igihe kizagera agatera u Rwanda niba azaruterana na nyina niba azaruterana na se ariko ndakeka ko azaba ari kumwe nawe umuryango we gusa ibi ngibi ni inzozi yes Charles Kambanda rero nkuko yiyita uyu mugabo narababwiye ko numwe mu baprofeseri bajyaga batanga amanota ku bana b'abakobwa kubera ko babahaye iki babahaye igitsina cyangwa se akagushukisha amanota kugira ngo ahabage igitsina ibi ngibi byanabaye aho yigishaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ari nacyo cyamukuye mu kazi kuri universite yigishagamo sinibuka izina ryayo ariko icyo nicyo cyamukuye mu kazi ikindi kandi uyu Charles Kambanda azwiho abantu bamuzi ngo agira amabya ane ari nayo mpamvu bamwise mabya ine ako kantu mukumbi yigeze gutereta umwana w'umukobwa amushukisha kuza kumuhereza amanota muri kaminuza urumva ko hari igihe byacamo bagiye gukora gahunda ya pari kwa ndani kwa chini uwitwa Charles Kambanda eba data we basanga ibintu ngo by'amabya bikuruka epfo bimeze nk'ibintu by'ibitete eba umwana w'umukobwa aravuga ati njyewe nabanje kugira ngo ibyo bintu ni no kubeshya nyine nkaje numva nyine ni story ya rukundo abantu bashobora kuba bahimba story nyine kugira ngo inkuru iryohe n'ibiki byose ariko kugeza amaginga ya ngaya n'impamvu mubona ndimo ndakora ino video nciza manga nuko uwitwa Charles Kambanda muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aho atuye ngo maginga ya ngaya yibereye muri sonde barimo baramuvura pare kwa nani kwa chini byabibya ngo none byatangiye kubyimba gatana yari yaranze kubivuza kera akajya ahora mu buntu bw'ubugambo ubugambo bwo kuzatera mu Rwanda ngo barimo barashinga nk'amashyaka ngo birirwa mu bugambo kuri YouTube akanga kwiyitaho ku mubiri mwuka byaramwe so ikindi kandi uyu Charles Kambanda ahari mu bitaro rwose ntago mwifuriza kuba wakira aho gahamba we nushaka kuguma iyo ntacyo bintwaye kubera umuntu w'ubugambo ejo bundi wari umuramvuga avugaho Charles Kambanda wakira ukagaruka kuri YouTube utakira reka mbikubwire cyangwa se mbibwire nizo ngetura mukora uzongera kugaruka unshyira muri ako kayozo kawe muri ako kanwa kawe aho gahamba nzagaruka menamaba urabizi neza ko navuganye n'abantu biwanyu ibyo bambwiye Charles ndabizi neza urabizi no mu bitaro bashobora kuza kukwereka ino video urabizi neza ko navuganye n'abantu biwanyu wowe ubwawe so ibyo bambwiye urabizi n'amagambo yagiye kuvuga kuri YouTube maze kuvugana n'abantu biwanyu wibuke neza ko iyo video ntarayirekura kandi abanyarwanda bayifitiye inyota rwose yo kuzayibona kugira ngo nabyemere neza bagiye kubivuga ahangaha muri comment bavuge bati rekura video bakumvije sasa ukuntu bakora bambwire ndekure video ninda mukabonye comment 50 zivuga ngo rekura video ndahita nyirekura right away nuko ngora jewe ndago njya mu byo gutinda mu mayira n'ibiki byose umuntu nka Kambanda arabika mu gitondo ngo yiyunze ngo na RNC ngo yiyunze ngo na FDL ngo yiyunze ngo nibi ukabeshya abantu ngo wowe nguzi strategy nguzi structure kwa kundi ba kabeshya kavuga ngo strategy and structure ago kumanina wowe ko wavutse wararemwe kujya gukora icacyo ugafata icacyo ukigisha ubwo buntu bw'ubugambo bwo gushaka guhungeta umutekano w'abanyarwanda wamukuye hehita uri umuntu w'umusaza urashaje Kambanda Charles urashaje
buriya wagakwiye kwishakira uburyo uhabwa pansiyo ibintu byo kwigisha ukabireka ukajya mu bindi muhindi mirimo y'amaboko ariko ukava mu buntu bw'ubugambo bwa YouTube. YouTube uzahaza nyine uzakomeza uhasebere. Urabona nk'ubu ntubwo bugambo wiri kuvuga aho ngaho bituma nyine abantu bagufatamo nk'ikintu cy'ikidebile. Abantu bamwe na bamwe bakajya bahora banibaza bati ese koko uyu ni profeseri muzi? Ibaza aho abantu batangiye kujya bibaza ni muri profeseri koko. Urumva utamaze kuba ikibazo mu bantu wangegeraho. Umuntu ubundi kera twebwe twiga umwarimu yabaga ari umubyeyi wa kabiri, umwarimu yarubahwaga cyane muri sosiyete kubera ko umwarimu yabaga atanga ibitekerezo byubaka, atanga ibitekerezo birimo ubwenge, ariko ibaze bobwe ari we kigoryi. Ariko se ndagira ngo nibariza abantu kuki abarimu kenshi na kenshi kuko hari n'undi nawe ngo ni Karasira nawe narumvaga ngo yari profeseri simbizi kuki kenshi na kenshi mukunda kuvangirwa mu bwonko ugasanga umuntu yamaze kuba n'ikidebile yirirwa avuga ibintu ibyo bintu mwokabyaramo Charles rwose nuva mu bitaro ugende wicare mu rugo urye kapitsa usome ibitabo ibintu by'ubugambo bwo kujya wirira gutekereza ko uzatera u Rwanda ntago byaguhira ubwo niko kuri ntago byaguhira ntibyaguhira mwibiga mukora imbuga nkoranyambaga kuri za WhatsApp ngo ibitagenda neza mu Rwanda mugakora izindi ngo kuri za Facebook ariko byarabananiye nakunze n'ukuntu wigeze kuvuga mu kiganiro uvuga ngo namwe guhuza byarabananiye murashaka u Rwanda muri benshi ariko mwese byarabananiye ariko imyaka ibaye imyaka n'imyaniko mubona umutekano umeze neza nta muntu utaka gahunda ari nzima ari salama salamara mwe muzaza muhungiye umutekano w'abanyarwanda mwogahamba niyo mwamara imyaka 200 bubigerageza n'ibyavamo n'ibyavamo ubundi ku myaka yanjye sinangakuye kuba ni umuntu wo kubaho ku muntu nka Charles Kambanda ariko Charles Kambanda ndamutse ngiye ntamusobetse naba naba ntahwitura Charles gashino kanyuko ndagira ngo nkubwire uve mu butiku n'ubugambo urimo urabizi neza ko wagiye ku ntebe y'ishuri umara imyaka n'imyani ngo kugira ngo ube profeseri rwose wifata birete zawe n'amagrade yandi yo mu ishuri wagiye ukorera ku bwenge wari ufite icyo gihe umaze ngo ubigurane n'ubwenge bw'ubugoryi utangiye wogahamba ako kantu ngusobetsemo wokabyara ugende wicare nyine ugatekereza gashino kanyo wicare ugatekereza niba koko warigeze kwicara ku ntebe y'ishuri ukiga imibare ukiga fizike ubwo bwenge bwawe wongeye ugende ubwicaza aho ngaho ndabizi rero aha ngaha ntabwo merewe neza mu bitarama by'abarimo barayakorogoshura bagira ngo barebe ko nyine wakongera ugahumeka bwa kabiri ariko rero nuramo kuvuye mu bitaro nuva mu bitaro rwose ibe devoiri nguhaye ni umukoro biroroshye cyane kugenda ukajya kuri YouTube ibinyoma byose wavuze ukabihindura maze abanyarwanda bakongera kwakira mu banyarwanda aho gahamba urugabo rw'urusaza nako rwanize ruzajya rubwirwa mu mateshwa y'abantu b'ibigoryi bandi gutya na gutya gutya na gutya ese nta nubwo unabona ko ibyo mugerageza byose byanze ubundi kera iyo wagura umuntu wize ukabona ko ibyo urimo uragerageza byanze n'ibiki byose waremera ukavuga ute baragiye ibi bintu byaranze rwose mwuka byaramwe niba ari n'undi murimo w'amaboko wo gukora mu ngarani cyangwa se hehe muwunshakira ariko rwose ibindi byo byanze nta waguseka icyarisi we nta waguseka rwose gashino kanyuka uzabimenye nuva mu bitaro nushaka uzampamagara igihe umbwira uti noneho ibi bintu mbivuyemo njyewe nzanabikuvugira ariko ugire kakwirwa umukira noneho hantu kaba karimo karavugira ni ahantu hameze nko mu kabindi ibaze noneho kuri ubu ngubu uri mu bitaro nta n'umuntu n'umwe wari waza kuri YouTube ngo avuga ati Kambanda yari asanzwe afite amabya ane kuri ubu ngubu ari mu bitaro ari muri sonde nta muntu n'umwe arabivuga ariko mba nabimenye neza wicare wigaye wisuzume wigaye kandi uyongere wigaye
cucu rugoryi guse kirimo kabijya ngewe nabanye n'umwami nageze gurya acagashino kanyo guys narababwiye ngo ingi ni kasuku media tv uyu ni wa mungu w'abanyarwanda jesu kuzo mpanga cyogere mu nkuba ukore subscribe cyangwa urore.